এখন যাবাই Wallahi. Tugiye kibazo. Mama siyambwira ngo ndajya kwiga mba mu kigo. Mwese ubwenge bwanyu. Yesu ko nigira amanota make. Ubwumva aricyo bari kumbwira. Ukumva ari agaciro. Uzarebe ukuntu banyamutuzana abantu bajya baza barananutse baradaze bagira ati bajya bajya cyakoze njye sinabishobora. None nanjye niko yagiye kujanza kandi mama yambwiye uko byagenda kose ngomba kugenda. Urajya he? Ariko byagenda uzaza warananutse uzajya usanga nari ibikonjera namwe amata yonyine nokije n'ibirayi uze waranutse ngiye mbyibushe uzarebe ukuntu bajya baza bameze. Reka tuganire utari kunsonga. Nta kuntu wamfasha ukamfasha mama. Sinjye kwiga mba mu kigo njye nishakira kwigiraga n'ubundi niho ahandujije. Ariko reka nkubwire ngiye kugenda nirizwe sibyo noneho mvuge ngo ntabwo nzajya ntahira jyenyine sinjye umuntu ntari n'amata kunkaragira ntabwo ndagiye kuko ntarubyemera. Utazumva n'akantu utazashobora kurya wenyine. Oya kujya najya ahubwo vuga ngo kujya se byararira ngo nuko udahari ahubwo niho nanabyibuha ahubwo no gukoropa gukoropa koza ibintu ibyo bintu ukumva wabishobora wenyine vugisha ukuri. Ntabwo nabishobora ntabwo nashobora nyine gukora imirimo yo mu rugo ariko kurya nta kibazo kurya nanjye. Nyakademba tujya inama umfashe mama kandi njya mbona na diregiteri wacu ataba nabi. Agahora none se nashari ko yiga bajya bavugana bajya bavugana yakuvuganira bajya bavuga noneho tukazagira tukazamujyanira amata. Kandi akunda amata. Akunda igikunda amata kubi twamujyanira amata noneho tukareba ko akwemerera. Umbare umfashe nka mukuru wanjye kuko reba kugenda kuja kwa ujya ureba ukuntu ba Nyamutuza na Bakamariza bajya baza basa bajya baza basa nk'itazi. Ntabwo wabishobora. Ntabwo nabishobora none njyewe sinashobora no kuba ntayansomera. Iyi niyo mpamvu n'ubundi bajya baza bananutse. Ni ukudasomera. Urebye ibintu bajya kumva. Ariko shaho ugiye nabyibuha. Ni ukuri. Ariko impamvu ntarubyemere ni uko ntajya kwahira jyenyine. Yonyine siko ntujya unankumbura. Aya gukumbura rimwe na rimwe. Se undi mama usibye gukomeza ibintu niba narizirega ngatsinda yoreka ngo ngashobora nkakomereza ubundi ibyo. Sinida kubabwira ubwenge bwinshi. None se ubwenge si ikibazo ahubwo ni nk'umuntu yatsindiye ubundi ntiwakomereza kandi akaniga ko ntaje kumwira ngo njye wenda njye kawunga n'amashu. Oya nyine icyiza ni ukubera ngiye kukuvuganira ariko n'ubundi wawe no kugenda ariko ndakuvuganira kubera ko ntajya njya mu murima mu nka ngo njye kwahira njyana amata ngo njye no njye gucurana za hene gaye. Kunda. Mva nawe mashashasi. Ntabwo ari amashusho azanye ntabwo atari ni ukuri kw'Imana to. Gusetsa. Fake ino gihe. Gusetsa. Si wumvuganire. Biraterwa no kubwa inyifato nimugoroba. Ntabwo urabizi ntabwo njya gusuzugura subizi. Mfata neza ahubwo se nkamubwira nkumva nishimye ukuntu umutima wanjye wari ubabaye. None ko utari wabimbwiye niyo mpamvu wirwanya akazizi. Ndwanya akazizi nari kujya no mu mutima ndagusaguka natekereza ukuntu nzabona ngiye ngusize nkumva ndababaye. Oh. Kandi mama naramuhendahenze ndamubwira se mama noneho reka nyakaderi tuzajyane twese tujye kwiga tubaye ngoye nguko wabikoreye se yarabikoreye ngo nawe niga. Oh, mama nawe ndamuhuzwe. Sha mama nawe afunga umutwe. Ukajya gufunga umutwe ni igitsimbe papa we aba yibereye mu nka ntabyo. Ibyo bibwirwa n'uko apfa kubona ariko twariye. Ababyeyi b'iki gihe nabo sinzi. Apfa kubona yaratwohereje umufuka w'umuceri n'akawunga tugasomera hari ibindi. Ariko mvubwire si ubundi shyira abantu mukunda ariko mba bamusiga. None se cyo nzi ngo cyari kindaha nari kujya numva ikiniga noneho yakujya mvugisha natekereza ukuntu nzomara amezi ngo niba ari atatu bajya atatu amarayo avuga se kandi ngo nta telefone baba bemerewe kureba. Telefone bemerewe rero tuzamubwira ngiye shiraje kuvugana na diregiteri wacu. Bajya bavuga noneho tuzashaka akagaro k'amata. Ako se tuzokabura ntazacu zirakaba. Ahubwo tuzabyuka kare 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 tujye gushaka amayori simba. Noneho tubwire mama, papa ngo naduhe umuhingo w'uyu munsi, aho duhere tujye kumuhendahenda, azemera nawe ntaba nabi. Papa ntaba nabi. Rero nuko tugiye kubigenza. Ni nk'uko ubundi inda Maze birangiye.